Ni kuri uyu wa kane mu murenge wa Muhima ku cyicaro cya Traffic Police aherekaniwe abamotari batwaraga ibinyabiziga bahindura ibirango byabyo bagamije kujijisha kamera zo mu muhanda cyangwa se umupolisi uri mu muhanda mu gihe ngo barenze ku mategeko agenga ibinyabiziga mu muhanda. Nahishe plaque nje cyatumye nza hano. Plaque yanjye irahishe. Irahishe wahishe gute tubwire ukuntu ari kuno byageze kugira ngo ihishe. Inyuguti ntago zigaragara. Uruvuze ko ihishe waturamburira kugira ngo igikorwa cyo kubihisha gitangire ku busanzwe. Muri ya nkubiri ya kamera ya 40 aye twari umuntu yareba akavuga ati se biragenda bite ko umurabya buri kangire guhoroza. Biba ngombwa ko mfata umwanzuro mubi ndangije nsiba inyuguti y'inyuma ya Z. Dore ko isiba baramaze kwandika ishozo zingana. Ibyo byose abayisibye bamaze kwandika ishozo zingana. Ebyiri. Ni tufata umwa utekereza uburyo kwa magurisha inyuguti. Bakwegeye kingana icyo kugira ngo utekereze icyo gikorwa. Byo kuyihisha. Kuri kamera ya kabiri nabonye amafaranga ntazayabona. Ndanye navuga ni se ko umuvudu kwa mirongo ine ko ari mwinshi ko ari mukeya koko nzabigenzana. Ndangije mfata umwanzuro mubi ariko ndasabye imbabazi. Hanyuma umaze kubikora amaze guhishiza batwaye mu tugiye kingana gute numero zihishe plaque zitagaragara batwaye mu gihe kingana gute kugira bagufasha byarimaze gutwara igihe kingana gute uri mu muhanda kandi uri gukora kuva cyagiye kugeza ubu nari ngitwara kuva bashyiraho kamera 40 ibyo ari byose wayisibye kugira ngo ujye ubashe kugendera kuri uwo muvuduko nyuma wihutaga gute si wacaga kuri kamera byagenda gute wazicagaho nta kibazo ku buryo wenda abantu babikora baba bari safe iyo nyine wayihishe kuriya kamera ireya ya Sofia nini ishobora iyo ntago yago iyo ishobora kugufata ariko kari yakihishe gatoya ukanyura utakabonye iyo utakabonye ariko karagufata naho iriya nini ntago yapfa kugufata kuko mba nayibonye kandi iyo ni 60 iyo nta kibazo ariko kaka kamera ka 40 kari abatereka bashyira mu byatsi ko ukanyura rwose utabibonye noneho kakahita kagufotora nk'uko kwa 40 ubwo rero nabikoze kugira ngo ntazajya wandikirwa ariko uri hano uyu munsi nabikoze kugira ngo ntazajya nandikirwa iyo makosa nakoze ntabwo wandikirwa se iyo wamara kuzihisha ntabwo wandikirwa kuva nayihisha ntabwo bongeye kumfatara gufata hanyuma se icyo gitekerezo ntaho gitekerezo mwafatanye n'abandi bamotari bagenzi banyu kugira ngo mujye uwo mugambi ambo ni igitekerezo utekereza wenyine ukagikora wenyine wenda kuko ushobora gutambuka nko ku muntu ukabona yarayihishe nawe ukavuga atari kuri ya muntu ko yasibye inyuguti ukamwegera ukamubaza se bimeze bitatu ngewe kuva nayishe inyuguti ntabwo kamera zijya zimfata avuga uti abandi babayeho kamera zitabafata nanjye reka njye kuyihisha kwa kundi umuntu amanika agati yicaye njyaho ukamanura agahaguruka kugeza ubu turamenya rero wafashe ute nyuma yo guhisha ukigendera nta kamera igufata batarakwandikira yisanga wafashe ute nafashwe saa sita z'ijoro noneho mfatwa mu mukwabo gutaha nijoro noneho ba inkeragutabara zira zidufata zadufashe turi abamotari benshi kuko zakoresheje sisiteme bakicara mu muhanda tukajya gushungera twagize ngo ni impanuka yabaye wahagera ugasanga bagahita bagufata ni ukuvuga ngo njye bamfasha ari uko ngiye gushungera saa sita z'ijoro isaha zarenze hari saa sita n'iminota 8 uribuka umunsi ni tariki ambo tariki 15 rokenze z'uku kwezi kugeza ubu ngubu ni igiki wicuza nicyo wabwiye n'abandi bamotari bakinjiza gukora ibintu byiza ikintu nicuza urabona iminsi yose moto yanjye maze idakora icyo ni igihombo icya kabiri ziriya moto tuzifata tuzikuye mu mabanki aba ba manager bameze nabi ku kintu cy'ubusa nk'icyo cyoroshye urumva icya gatatu abamotari bamwe na bamwe turakodesha amazu kugira ngo ubwire nyir'inzu ngo moto yanjye irafunze icyo ni ikibazo ikindi urabona nciye imbere ya televiziyo ndi umugabo mfite umugore njyewe ndumva bisebetse ndamwaye ubwo n'umudamu wanjye aramwaye abana baramwaye ni ukuvuga ngo ndumva ntabwo nakwifuza kongera guca imbere y'itangazamakuru ndi umunyabyaha gira ubutumwa ugenera abandi bamotari na bamwe bavuze ngo wabyigiyeho bashobora kuba bataranafata naba wenda nawe wanaburiye ngo babikore nk'uko nabakubwiye njye abo natangiye kuburira nababuriye ari uko bamfashe
nkamubwira ati muvandimwe impamvu mara meze gutya maze iminsi ntakora ni ukubera iyo defo nk'iyo nawe ufite plaque yawe warayihishe genda uyisibuze kuyisibuza n'amafaranga 500 abenshi babikora batazi n'ingaruka zabyo icyo nabwira abandi bamotari rero abashobora kureba televiziyo nuko bagenda bagasibuza plaque ntago bihenze wenda icyo nabwira ubuyobozi abapolisi nuko mwabwira bara buri mu motari agera cooperative mukajya muri cooperative zacu bari abashinzwe kudufata binkera gutabara bakabikangurira buri mu motari na cooperative arimo noneho bikaba ibintu byoroshye kuburyo buri mu motari ko yagenda kose buri motari agera kuri cooperative akabimenya bakamubwira bati siburiyo plaque siburiyo plaque no kuvuga ngo nubwo twabikoze iyo tuza kumenya ko bizakomera ngo cyangwa ari icyagikomeye twumva ko niyo bagufata bakwandikira default de plaque 25 ari ushobora kuyingira moto itamwanditse wenda ari bakundi wenda uburoba cyangwa se ari birashoboka moto itakwanditseho ukagira ugahisha inyuguti ugashyiraho agatambaro kuko uvuga uti se ni nyisubiza imbere ya boss ndamubwira ngo iki mfite contravention ya 50 ariko mu magambo make mubigenzamo kugira gute guhisha plaque ushyiraho agatambaro cyangwa se ugasiba ziriya nyuguti irangi ry'umutuku iyo urikuyeho ugaca ku mupolisi ntabwo akubona kuko urabona imodoka cyangwa moto iri muri metero 10 igutambutseho irirarangi ritagaragara ntabwo ushobora kugaragara ntabwo yagufata ngo akwandike nisanze hano ku kibazo kijyanye na moto ni kuvuga ngo nagiye kubona mbona baramfashe ibatsinda aho yari yabayemo umukwabo bamfashe barambwira ngo plaque yawe ngira hano ngira sibyo nanjye ndebye koko mbonera sibyo barayitwara barijyana Kacyiru maze iminsi nzahano bakambwira ngo ni njye Kacyiru ntajya Kacyiru bampa igipapuro kifunguza moto baragisigarana mu kugisigarana barambwira ngo uyu munsi nze hano sobanuye ikibazo kijyanye na plaque ariko plaque akaba ari ukuntu yacitsemo kabiri bomeka akayatukura k'umuhondo cyacyo ndakemera ntabwo nagiye akanara gatuka kumuntu ntabwo imwe itukura igaragara kugira ngo ushyiremo kutukura k'umuhondo wabikoze nta yindi atenshi dufite ndabwo kuvuga ati kamera ntizafata n'ibindi nk'ibyo kwari kwitabara bisanzwe ntabwo nari ngamije kuvuga ngo kamera itafata n'iki icyo nari ngamije ni uko yari yasabwe gutsinkira agatuka k'umuhondo bagashyiriyeho ntara ku muhima none nkomeza akazi bisanzwe fata icyo gihe bakubwiye gufatira ikizi niba mukeneye bambwiye ko ari ikibazo cya plaque ndebye nsanga koko iyo plaque irasibye niki bicuza rero kuba ndicuza kubera ko plaque itagaragara nkuko byakagoye kubigaragara anabisabira imbabazi ko baramutse bambabare bitazongera ibintu nabikangurana na bagenzi banjye ntibabikore ibintu ako kawo tokora umaze kugashyiraho wabonye nta kintu gahinduye kuri nimero za plaque zayisanga zarahindutse kuko umutuku wo ntawe ni nacyo nsabira imbabazi kuko barabinyeretse nanjye mbona koko ko ndi mu makosa uko zahindutse umubare wari kangahe ubitwa kangahe iyo uyegereye ubona umubare imibare RC124 igereka bigaragara ariko iyo ugiye kure yayo ntabwo wabibona umuyobozi w'impuzamashyirahamwe y'abamotari Ngarambe Daniel yavuze ko ku mikoranire myiza n'abanyamuryango babo bagira nabo uruhare mu kumenyekanisha bene aba bahindura ibirango by'ibinyabiziga hari abafungaho supaneti kugira ngo bakore amasaha arenze hari abafungaho hari abasiba plaque kugira ngo bakore ibindi byaha aha harimo ibyaha byinshi wenda uriya n'ubonetsemo kubera ko wenda avuga ati kamera itanyandikira ariko ngewe ndabivuga hirya no hino mu gihugu wenda atari no mu mujyi wa Kigali hari abatwara za magendo bagasigaho ibitaka ibyo ntibyemewe umuntu nimba atwaye ikintu kitemewe agafunga ikirango iyo afashwe arabihanirwa ababirinda umuvuduko nabo ntibakurikira ibyapa wo kugira ngo ufunge plaque uyisibe kurikira ibyapa icyo bivuga ugende kamera ntikwandikire kuko iyo wamaze kuyisiba nk'uko nabivuze iteza akaga n'abandi bamotari bagenzi babo kuko mesaje iragenda ya kamera imwandikiye ikajya kuri mumotari mugenzi we ugasanga bahora bakompreninga ndagira ngo n'abamotari bagenzi babo nabo bahora bavuga ati mudufatire aba bantu bafunga plaque baduha amakuru ibyo rero turizera ko turagumya dufatikanye bizacike burundu umuvugizi wa traffic police senior superintendent of police Rene Irere abura abafite ibinyabiziga gukurikirana ibinyabiziga byabo kuko nta cyahinduweho cyabashyira mu byago moto dufite ahangaha cyangwa se n'izindi zizafatwa
by'ukuri mbona tutabyitiranya no gutinya kamera abisobanura niho babiganisha ariko biratandukanye cyane impamvu ya mbere ituma twebwe tutabihuzana no gutinya kamera cyangwa se ni no kuba bakoresha umuvuduko utemewe nuko izi plaque zose mubona hangaha iyo uzishyize muri system ushaka kureba inshuro zandikiwe cyangwa se namande baba barimo usanga atari nyinshi amande ntago ari menshi ntabwo kamera zabafasha inshuro nyinshi ku buryo aricyo bashyira imbere kugira ngo bahindure plaque bayihinduremo indi cyangwa se banayisibe burundu ibyo rero bigaragaza ahubwo yuko hari izindi gahunda baba barimo baba bagamije haba gutwara ibiyobyabwenge haba nkuko ukuriye impuzamashyirahamwe yari amakoperative yabivuze baba bafite gahunda nyinshi hari abashikuza abantu amasakoshi abakobwa amasakoshi hari abashikuza amatelefone baba bafite ibindi byaha bagendereye gukora kurusha uko bafatwa na kamera yaba utwara moto cyangwa se na nyiri moto ubwe tubakangurira ko ikinyabiziga bagikurikiranira hafi cyane cyane bene byo ahurana n'umumotari kenshi yaba aje kumuversa yaba aje kumubwira ikindi kibazo kijyanye na moto ye tubakangurira rero kwitegereza neza akareba yuko mu by'ukuri nta kintu kibura kuri moto ye cyangwa se nta cyahindutse kuri icyo kinyabiziga yahaye umumotari ariko tukanakangurira n'abagenzi ubwabo ubundi abagenda kuri moto akenshi tubabona bahagarika moto akayurira akayigendaho amaze kumvikana ibiciro na n'umumotari ariko ntatekereze kureba inyuma aho rero inyuma kuri plaque aho rero niho usanga rimwe na rimwe batwarwa n'abantu batazi cyangwa se bafite izindi gahunda zishobora kubagiraho ingaruka nabo rero abagenzi tubakangurira ko aho iki kibazo kimaze kugaragarira ko bajya bitonda bagashishoza akareba niba mu by'ukuri uwo muntu ugiye kumutwara ari bumugeze y'amahoro niba nta zindi gahunda afite z'ubugizi bwa nabi yakomeje avuga ko aba bose berekanwe bazahanirwa icyaha cyo guhimba cyangwa guhindura inyandiko ndetse bakazanagezwa imbere y'ubutabera Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.